Ndebera ukuntu cyegamye, wagira ngo ni igifuka cy'imyaka. Wowe uri umufuka w'ibishyimbo ngo uhunike mbimenye? Inka ziri kwabira, uraho urasaruye, wagira ngo ni umufuka w'imyaka wegamye aha ngaha. Fata ubwatsi uhite uhereza inka vuba vuba. Inka igeze yabira. Itabira, wicaye hose uri kumara iki? Fata ibyatsi ivana iko mvuze. Ako si ubusinga guheka ko. Ndavuze fata ibyatsi uhereza inka. Tebuka se, wagira ngo simba naraye ngabuye. Je ngiye ngomba ku buryo wanyirukanka. Tebuka, tebuka. Ndebera aho ubwatsi ubuteruye. Ariko cyumva, mbabarira umbwize ukuri, ubu waguha ibiryo bingana nk'ubu bwatsi uteruye, mu by'ukuri bwaguhaza koko? Byaguhaza? Ese njye ndi inka ko mfite igifu nk'ikindi? Kuki utakigereranya nawe, Cyumbati? Inka ikurusha agaciro, Cyumba, tujye ubimenya. Muri uru rugo inka yanjye ikurusha agaciro. Ubundi utwa n'itungo. Ku buryo wayifata ubwatsi bungana gutya ngo ushire inka. Kuki atari ryo murarana? Kuki inka atari Terura murarana? ubwatsi, Cyumbati, terura ubwatsi ushire inka bugaragara. Are ndanavuze ngo ibi byatsi warunzeho iri fumbire mbone wabishyize ku bindi. Ntabyo nkora, ndagatora amara. Urabikora. Ntabyo nkora, ndagatora. Uri bubikore, urabikora. Ariko wa mugore, usuzugurira iki? Ibyo kugusuzugura ni byinshi. Ni iki ntakora aha ngaha? Ni byinshi byo kugusuzugura. Eh. Mu myaka 10 na tumaranye, Eh. nibura se umukino mwiza wari wananyereka ngo vuga ngo uri umugabo nk'abandi? Ku nanga yarundusha muri uno mudugudu, ntabwo Icyo nyivuze wakishe, akakahava. icyo wakishe ariko utaretse no kwisetsa koko. Oya, tuvugishe Utaretse no gusetsa imikara, wabonye gashari gakora umutsima koko? Ukagayira ko ari gato, ariko gakora. Erega burya kuba gato ntabwo ari wenda tujye tuvugisha ukuri, umwana wagwingiye agwingira abishaka. Ikizima ni uko akora imirimo ye nk'uko ayishinzwe. Wakwise Cyumbati ntiyibeshe ngo agwingira abishaka, ntagwingira abishaka nyine. Ni uwakabimenyeza. Tureka guterana amagambo menshi. Ndagatora mama, ntabyo ndi bubiyore. Yora ibi bintu warunze aha mbibona byageze ku bindi. Ariko uwo mugongo nawubona buri saha mu gitondo, byuka twongere, hindukira twongere ubu. Subiramo, yora ushyire ku bindi. Okay. Gira vuba. Uno munsi nanjye itiyo ntabwo iri buve. Yavaga se ngo ubundi ugaragare nk'abandi bagabo, reke kwitwa Cyumba. Ariko icyo oya, Wakubona umurumbararo. Oya, icyo ngaya ni iki mu by'ukuri? Ah, yora ibyo, yora. Ndetse ndayisasira iki ndamuka nyine? Yora ushyire ku bindi, ntabwo wumva niho byapfiriye byose. Uhora umbwira ngo amavunja igihe nayashakiye ari hehe koko? Rebera aho ku iryo nini iryo. Ariko ubundi wagiye ukaraba. Hasi n'akarabo iryo. Buri munsi. Gira gake. Buri munsi, buri munsi ndakubwira ngo karaba, ariko nukaraba nunanoga ubu ngiye kuzana nawe ukaraba. Ariko urebera ku iryo rinini wa Iri mugore. hariho ko naribuze. Iryo ndeba. Mana. Ushinzemo urwara umunyagwa. Hari ndeba igisindano muhandure. Aho urareba igisindano waje kumano nta gisindano ufite. Koko uba hari cyangwa njya kugura tuyoda hari imenemo niho uraza guhumeka. Nawe ubeka iki se ko nakubwiye ngo rebera mu icyo? Dore ubwo aho. Reka nkubwire rero. Huha, huha. Njye ntabwo nzahora nkuhandura buri munsi, ngenda gushira umuyobozi. Huha ho gafu. Muhe muhe umuhe, ariko ibicyo bifite imbaraga. Huha wangegera we, nanjye cyangwa sinishoboreye di, sinishoboreye. Iribagi kandi utangiye kunanira. Ni nihuhaho. Reka ngewe mubwiye rwose, nakubwiye ngo inka warazigurishije, ibintu byose warabigurishije, ariko sinzi ibyo. Haka iki cyugu cyiza kitanavuga, aha ni iwawe. Haze papa, ko mbona ufite umushiha, ayo mavunja niyo atuma ugira umushiha. Kandi gashuha. Gashuha gashuha umuntu urananiye. Ahubwo nahenje ko kwaka amafaranga y'ishuri, dore ishuri rigiye gutangira ejo bundi. Nahenje ko kwaka amafaranga y'ishuri, dore nta n'inifomu ngira, dore yaracitse iki, ubwo se urumva ndajyana iki ku ishuri? Gashuha, nakubwiye ngo iyo pantaro uyibike neza, narakubwiye ngo uyibike neza, nyoka azaguterera ikirema yacitse, none waragiye urayikotoza. Ase dore na hano mu hano urabona yaracitse, ubu se azatera ikirema gute? None se uzaza ugenda utandaraje ngo barebeyo? Ujye unabumva ayo maguru yawe. Amaze uramururutse, none se ninjye wabyigize noneho kuba twarabaye abakene? Umukene ni wowe, njye ntabwo nkenye woga kintu kindi ukaba. Ariko Rudomo. Ah, murandenganya. Mva mugabo mwiza, narakwihanganiye, ntabyo udakora byose nkajya nkakwihorera. Nimba umwana asabye inifomu, kwiga kwe niko kuzatuma agera ahantu harehare kure, yiga minuze. Urukumva naho wowe no guhora mu kabari, reba nk'iyi myenda uba wambaye, no kwidodesha iba yakunaniye koko. None agize tugize amahirwe twaramubyaye ngo ajye kwiga, noneho ugurira iniforume birakunaniye koko. Ubu ugiye kuza unyigisha uko nzareba. Reba uko nabaye, uko iminwa yarahiye, amazuru yenda kuvaho hejuru yawe utanaduhahira. None tugize n'amahirwe umwana ngo ajye kwiga, ibyo byose birakunaniye koko. Ako kuka ni ak'ikijumba warariye sha. Ni ibijumba nyine, ni Ndibuze ibijumba. kubireka. Ahubwo se Te papa. mpande wakanyagwa we, te mpande ka. Kanigere mu nzu ubwo musho. Ahubwo se papa, iyi kabutura ko mbona isa nk'iyanjye? Ni iyawe nyine. Ubu agakabutura niyambariraga nige. Hambirwa. Ugiye kugicura umwana. Wayaguze mu yandi. None se? Sha kandi sha gashu. Ariko ubwo nabonye, Nyagasani mwana, ubwo nabonye nta mwana nta mukuru koko, wamwambariye n'ikabutura koko. Sha. Wari uhagaze hejuru. Jora ubundi gasore nakoze iki? Nakoze iki? Nacumuye? Kasha, ure nuko uhagaze kuresha zakumena wowe. Ahubwo papa, njye murangiza iki ubundi? Ahubwo gira unshakire n'imyenda, dore yacitse yashizeho. Warambyaye cyangwa narakubyaye? Oya, warambyaye. None se ushaka icyo hano uri we, ko ngomba kugutegeka uko nshaka ize ndahiro? None se wambyariye iki noneho? Cyumva, ni karibu, ni karibu sha. Muri aho cyumba ati. Kugira ngo se aho wicaye hano se niho umusana wakwicara ibyo wicara, cyangwa nimba udashaka kwicara nawe nkakubona ureba. Gusa ibyo ni ibiki ubu? Ntabwo ashaka ndagusabye ntungane yambaye nka data. Oya se. Ndavuze ngo icara uvuge ikikugenza. Barimo kuguhandura. Ni agashinga, dore kashingiye hano, dore rebera aha kandi ribaye. Maze nawe. Inka ya rugaju. Amakuru y'iminsi? Amakuru ni meza. Yambaye nka data, oya. Cyumba ati se wagize ngo tworohe? Oya. Ni imvunja cyangwa ni ikigori? Ah, wa muntu we, ngewe nyoberwa n'abo basangira amayoga batamugira inama yo kuza akaraba. Koga make wacinzira nawe y'umugore. Ntabwo ikibazo ni kimwe. Aha, Muri dore uru uko Rwanda twabaye. muri uru Rwanda ukarwara imvunja wowe rudomo rutuzi. Oya, nese nimba ari agashinga kanshinze mu rwara kugira ngo ngese ubundi njya rwara amavunja. Ariko uhora muri bote, kumbi ni ikiraro cy'imvunja woroye. Ahubwo nizo ziri kuntera amavunja gashoho gashoho umunwa we mu rwo rubote, mu rwo rubote. Zo ziranuka gute se? Aba yakarabye se wa muntu we? Oya, ntabwo ari ubu, ntabwo nta kunuka. Umva, usibye n'imvunja. Inkweto aguze ejo bundi umukobwa Usibye wawe. n'imvunja, niwe muntu ugiye kwandika amateka yo kurwara inzoka mu mano cyangwa mu Ariko reka birenge. nkubwire, reka nkubwire Cyumbati, Cyumbati, reka nkubwire, ntabwo nkutumirije ngo uze kuntukira iwanjye. Uri kunyumva neza? Ntabwo nkutumyeho ngo uze kuntukira hehe iwanjye, nkuntukire imbere y'umudamu wanjye iribagize. Uri kumva neza? Umugore mbere umugabo, nigeze nkubwira ngo uri imbwa y'amavunja mabi? Wambwira gute se ko ndi imbwa, ahubwo ari wowe mbwa y'umurizo mubi? Sawa, nimba ndi imbwa. Reka cyumba ati umugabo uko umureba uko yarananiranye, ubu nararenganye, umugabo yarananiye, ibintu byose yaragurishije, nayo ubundi baduhaye nayo yarayigurishije. Yagira inka? Urukumva umwana yabuze inifomo zo kujya ku ishuri. Iriya gira inka. Yagira inka rwose, Izina sinkubeshya. ry'Imana. Dore reba imyenda yambaye, uzi ko asigaye yambaye n'ikabutura y'umwana. Noneho yaguze umwanzuro nari nafashe, ndamujyana mu buyobozi bamumfashe, njye nararenganye. Oya, oya. None se biragenda gute? Nta ahari abagabo ntihapfa abandi, ubu murabyihorera. Ngaho ngira inama y'icyo nakora. Niko ayo mazuru niwe wayasenuye? Ni se we wankubise se, mubwiye ngo nta kintu yahasha ngira gutya. Ase wowe utagira amaso, wowe utagira amaso ntiyakumviriza. Urabona iyi atari malariya yamubabuye? Malariya, malariya. Iyi ni malariya yamubabuye, urabona n'imibu rwose ni malariya yamubabuye. Ni umugabo mugenzi wanjye, wari umugabo nako mugenzi nako, nimba utangiye gukubita umugore sha, uri gusku gusku. Ako se njyewe? Uri gusku gusku. Cyumba, tumva nkubwire, umva icyo nkutumirijeho, ureke gutera imanza aha ngaha. Nta kibazo. Ntabwo uri umwunzi. Nta nubwo ukura mu butabera, uri kunyumva neza? Naho iyi nshinzi y'umugore ihora Ariko ivuga ngo mwana yanjye, ariko wa mugabo wo uzagirene. Reka nkubwire, Cyumba. Icyo nzanye. Reka nkwereke Kwanza ikinzanye. yizane ndebe uko umeze. We no nkwereka ahantu iri. Nakubwiye ngo uzayikure kuri izuba n'imvura yitsindiriye aha ngaha. Yizane hano nyirebere hano. None se mugiye kureba ni ibiki, Cyumba? Nta gahunda, ntabwo yakubwiye. Ibiki se? Ambwira ibiki? Harimo- Mana yanjye, nari Iracyari nshya. kwijuru bageza. Aya mbere yarayanywereye. Iracyari nshya. Rudomo, iyo ntebe uyijyanye? Iracyari nshya rwose. Inyi. Kuwambwiye ngo uzajya yicara abakiriya umunani. None se umunani Uretse itonde. bari aha ngaha? Itonde. Dore ukubara: umwe, Oya. babiri, Hera aha ngaha. babiri, batatu, Batatu. bane, Bane. batanu, batandatu, barindwi, uwa munani akihengeka. Ndagahambirwa, Cyumba. Iyi ni intebe kuri 2000. Ahubwo se usibye ko n'intebe nawe aha ngaha kuhava byakugora, ushoboye kumpa amafaranga cyangwa nawe kuva hano bikakubera inzira y'umusaraba? Urampaye naguhaye. Ayahise? Nose nta cupa wanyweye? Ayahise? Wanjye jya, nta cupa wanyweye. Nimba rero mwese ntabwo Wamukorera nakwishyuye. nkubwire. Ntabwo nakwishyuye. Ngo buki? Ntabwo nakwishyuye. Ntabwo wibuka ko Ntabwo nakwishyuye njyewe. Ntabwo wibuka ko wasengera Suzanne ukamubwira ngo nimuhe icupa, nawe nkaguha irindi, ukambwira ngo andi tuzabaranamo? Uzasengera abagore ngo nishyure? Ngo usigaye ugira ute? Gira ute se? Ngira iki? Usigaye ugurira abagore. Reba igitenge nambaye, reba, reba, reba imipira nambaye, reba inka warayigurishije, ni nawe mujya kuyigurisha. Ubu intebe yarariwe. Njyewe se- Icibwe ntabwo mwayikoraho, ntabwo Ku izina ry'Imana mwayikoraho. ndayijyana. Niyo isigaye aha ngaha. Mwakuri ndayijyana, umva nkubwire. Njye ndi Ndayijyana kubera ko Njye njyewe ntabwo ndi kukugurisha. Umva, reka Sobanura ibintu mbabwire. neza. Reka Njye nakubwiye ko ari mbabwire. ubukode. Reka Namubwiye ko mbabwire. ari ukuyikodesha. Umva, iyi ntebe niva aha ngaha, niyo isigaye mu nzu. Reba umufuka, nsigaye nicara ku mufuka hejuru y'ibintu byose wamaze mu nzu. Amafaranga Intebe yanjye. isigaye ngo mugende mubivuganireho. Ariko Mwazinywereye. banza. Ntabwo wanjyanira intebe, ntabwo iva aha, ntabwo iva aha. Ariko si ibi ni ibiki? Gashuhe we n'abana, Gashuhe we barayitwaye, Gashuhe we barayitwaye. Mama, mama. Sana sha, umva, ntabwo mwayitwara, ntabwo mwayitwara. Ntabwo yayitwara. Ntabwo mwayitwara. Ntabwo yayitwara. Umva, mwarabimaze, mwarabimaze, umva. Mumukubite mwebwe, mukubite ngaha. Nyine uwo mureka kumvikana, Gashuhe, mwana wanjye, muretse. Uretse, Cyumba, tuza hano. Ndatuje. Kugira ngo utava hano uriye udakubitwa nk'iza akabwana. Akoze mu Icyo ufite cyose. Ese iyi mihini y'ingurube? Ubwo rero- Ubwo ndi inzoka mugiye kwica. Ibintu mwarabimaze. Twumvikanye koko njyewe. Numvikana nawe iki? Numvikana nawe iki? Numvikana nawe iki? Uje Munyohereza kunsengera? umugabo, munyohereza Uje umugabo, ibintu byose kunsengera bibaho. wowe? Nigendere. Ntabwo warenga. Urava hano Ubwo gute? turakujyana. Cyumba, gira vuba vuba. Va muri iryo Niba- kote. Ngiye kugukubita ngiye rudomoro, sinakubise bake. Yenda kugira ngo ugire inama niho unsahurira urugo, ntabwo byavamo. Ishati nayo. Umva, n'ibindi urabivamo n'izo nkweto. None Ariko uretse aha Gashuhe. kira. Turagukubita. Ndayibaha ariko ni ukuri. Vamo. Oya, nayo ndayibaha ni ukuri. Ubihereza nyine, inka murazimaze, ihene n'intebe muzimare koko. Inkweto nazo hano hantu. Inkweto ariko se cyo. Ugize ngo Nyine Kuramo. Vuba wowe. Kubitwa n'agaca. Umva, umva, twumvikane sha. Umva, uruganda rw'ubwanyu. Uruganda urahagaze se? Banyariye bakomeza unkurikire sha. Ankubitiye iwawe bagahambirwa sha, ariko ntacyo sha, ntacyo uzambona sha, buretse. Sha, ntabwo birangiriye ahangaha, niyo wazana iki? Mwigize abesikora, mushaka kujya murya ibyo kw'abandi uko mwibone. Sha, ujye uri menge. Ariko iri bagi utetse igikoba, utetse amabuye, utetse iki? Gusa Nyagasani Mana yanjye, imwe wasenyeye se ko ndi bufuretse, uragira ngo bigende bite? Ujwangaraje imbere y'amashiga, niyo mpamvu bitari gusha. Va mu Reka. Oshi, oshi, va mu nzu, oshi. Nzavamo koko bantu. Uramborera. Umugabo wenda nini nuko ahora amatungo warayamaze, none n'ibijya. Kandi nagukubitiye isahani. Nkubita iki? Nzagukubita isahani wabibona. Aha. Umve hejuru, ntazakumena ayo matama. Ari urujya uhaga. Aho utangiye gutora agatege, utangiye kunshinga hejuru. Hari igihe nzagukubita umusakuzo nkumena amabinga. Habitetse gake kugira ngo ahari ntanabirye. Niko iribagiwe urashizemo umunyu. Sha. Kidundaraye. Nzanira yabase niterekereho ibiryo nirire. Dondaraye kuriya. Hako wagiye wowe ugenda wihuta uragenda ukururuka ukweduka nk'ikimwira. Basigare we. Wanzaniye wa kigoryi we. Yashikira mama. Zana mbi. Rero uzane ikiyiko nirire. Kanizane wa mugabo. Abagore baragwira. Urambonera ra. Gira vuba. Hagira usuhuza yagira ngo nza. Ariko uba muzima. Wakubiswe n'inkuba nzakugire. Ntuzi ushaka iki? Mbese ubuzanye aka kantu aka kantu ugiye guhanda umuti. Ako si uyu mugabo ntabwo ari ikiri kunumye. Ugiye kumpa umuti wowe. Cyangwa uzana kare kazima wambe sina. Uranzana ako kantu wagira ngo nakumwana w'uruhinja bagashoye ntibacutse ujye ubihereza bagashora ibyo barisha. Zana cya kindi kinini cya kizungu. Shikira mugabo. Wigiraga makisi. None se ko hari ikiye ko warunumye? Kanirire. Waretse nkirira. Uzorisha ifoka n'ikirusha uyu mugabo ra. Reka nkubaze. Uba muzima. Wararozwe cyangwa? Ako siribage uvugishije ukuri. Urabona aka kadomo witekeshejwe. Ubu se tuvuga ko ibi ngibi utu ngutu turimo ikiro. Usibye kuba nyine Ekura yibitse. Nkayibika. Nose ndarya iki? Ko nabimaze mu isafuriya. Ako usibye ko abantu bavuga ngo abagabo ni ibisambo, ubu wakwitekesha utu turyo. Abagore baremera. Ukavangura ari. Nose ibyo wamuhahiye hari ibi. N'ubuki ni ikiro. Jya kuzana ibisigayemo nimba babisizemo. Ndiyo nubwo ahegwaje ngo bire mu isafuriya. Ariko mana cyo gihaga. Cyangwa bihaye za nyamingi ziwanyu. Ubwo nyine nawe urazifite iziwanyu. Shawe. Ubu n'ubu nashatse. Gashakwa n'imisiga rindagiye. Watujya tuzimukiye mu murima. Aha hashatse abashatse. Yaravuye kurenzaho n'inzoga mu kabari n'umuri ko byose babimaze nicwa n'inzara. Ubu biryo wabiryo. Ubu gajya bikuri mu nda. Koza neza sinzi impamvu mutabyibuha. Simbuka ugenda ujya guteka ibindi ntabwo bijyandana mu ntango mu gitondo nzinduka ujya gukora. Simbuka se gira vanye uronge biriya bijumba nabyo ubiteka nirire ntabwo naba ndi ubu naba mburaye. Mba rudomo. Waranshatse turubaka. Ariko aho bigeze urushako ruranengeye kuzigendera kuko inda yawe ntabwo igiye kuzaguteranya. Urabeho ndigendeye kujye kuba nicariye Rudomo. Urayihahira se? Rudomo. Yewe. Ako ntabwo mujya mutana naho bihiye. Kurumva njenje ko ibyo byiwawe. Iki kikuzanye se n'uwo mudigi. Wakabimenya nimba ari umudigi none kontineri irimo ubusa se ku buryo wumva ko bihemwe. Nje kurya ibyo. Umukote wagira ngo twarukeza kuntu. Cyakurusha kubanza bino biryo byari biryoshye. Haryoha uganye. Ubu tutuntu twushaka mwiriwe rata madara. Muraho neza. Muze mutese. Murasha ntabwo ngenda. Naye humura ntabyo nguhaye. Ikinzanye se kubwo kujya kumirwa none. Muryoherwa. Ndyoherwa kuko ubivuze. Bigeze hano ko uvuze ko ndyoherwa. Aho ubuze ibyo uvuga, aho ubuze aho uhera ngo usabe. Njyewe nsaba. Ndyoherwa. Arimo se madamu, burya mu byiciro ko mbona wowe wumiwe? Aha ni ikiza cyumba ukwiye kumugora. Umudamu wanjye aratwika umuceri, kumukubita umwuka, umutima ukajya kumuvamo. Uriya twita agakobwa she kudesa n'umuceri ubanza uhumura de. Wumva se bivuze gukoramo? Ngeze nda Uhumuriza. None se izo njya uri kuzerekeza aho? Ugeze ubona Zijyanye nkoramo? N'izo njya uri kuzerekeza he? Ariko ubundi reka nkubwire domo, utagira ngo naje kururumbira ibiryo byawe. Njye naje kukwiyama ni ukuri kw'Imana. Noneho bigeze nakugira n'impuhwe umugore wawe ahari, ndavuga reka mbikore. Nta soni, urumva naje kurubumbira iwo ku biryo byawe, ibishyimbo n'iki Wabihaje se? We ntacyo, irya, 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 irya. N'ubundi aho bishyira ndahazi. Aho bishyira ndahazi, irya. Ubu ngubu wumvise umuhumuro w'iki gishyimbo, ukubita amaso kuri Nta muhumuro ntawo. kuri uru rutunguru nashizemo rukuzibiranya amazuru. Ubu none utangiye gutunga amazuru mw'uyu muceri shani, n'iki gishyimbo gitangiye kukuvugisha. Ndavuze ngo ruka ibyo uruka mbone urenga aha ngaha. Reka mvuge ibyanjye. Umvura wa mugore we, mbabara ufatanye n'umugabo wawe cyangwa se ubyumve byose hatonya mutazumva najya mu buyobozi. Kumara kurya ibiryo nk'ibi ngibi, yarangiza akaza akarya mu bisheke byanjye, ariya mabyi ni ayawe, ntawe cyangwa gubwira nongera kubona Cyumba, ukiri aho ngaho, reka nkubaze. Nuwongera ku Cyumba, tuza nkubaze. Iki? Reka Ninongera nkubaze. kubona Tuza cyumba. waje kuntera mu Cyumba, bisheke. reka nkubaze. Eh? Tuza nkubaze. Eh. Amabyi ni iki? Amabyi ni iki? Ni iki? Nayo waneye hariya tugende. Nayo waneye hari amara iki? Tugende, njya kwereka. Oya, ndakubaje ni amara iki? Nusanga atari umugabo wawe, Imana impana, tugende. Ndakubaje ni Wowe. amara iki? Wowe irya. Ntabwo ari ifumbire? Untwerera ifumbire. Nakubwiye ko nta nka mfite, nta nkwavu mfite, ntacyo nora. Genda Uzongera uyayore. kuntera mu bisheke ku izina Ndakubwiye ry'Imana ngo- sha. Kurya ntawe byishe kandi si n'icyaha. Ngo ntawe byinshi. Kayarya kuyabonye se kuyasize. Ndakubwiye ngo Utayazanye ngo wereke Ngo nta- ubuze icyo uvuga. Ubundi baravuga ngo ikibyindi gisa na nyiracyo. Nawe uri ikibyindi wakibyiwe. Umva nkubwire. Ugatinyuka kuvuga mu mabyi umuntu ari kurya. Oya, reka ze twumvikane. Nanakwesura Reka n'izina ry'Imana. twumvikane. Nta soni, wowe urazana ibintu by'ubugoryi, uranira mu bisheke. Si wowe. Ni ifumbire njye nagusabye? Ahubwo reka nkubwire, usibye wenda n'ayo mabyi nayihanganira yo mu murima wanjye, ariko ndashaka n'imyenda yanjye. Ndabivuze kandi ndabitegetse. Barugamba, muraho, muraho. Yego. Naho ubundi. Komera iribaye. Kamera. Ukoze cyuma ko numva wateye induru, urusaku ni rwose, akarindi wakamaze mu rugo rw'abandi, bimeze bite? Ushaka cyane? Jewe? Ubu imirimo nagusigiye murwahiranye. Museka ko nanjye gutera ibasi. Tere basa, tere basa, tere cyo basa. Kugira ngo nanyuguzemo ya makariso nanuza na ya ngutiya yawe na za shurujipe, si wari wambwiye se ngo byose Are va. N'isutiye mbitwara? Bijyanye hehe? Ese ntabwo Bijyanye hehe? Ura turi mbona twagiye. Muyinyemereye ko guseka. Ndagusigira imirimo nurangiza uyitore. Wayintije koko kabyawe. Umva. Ariko uva Wa mugabo, tugende. Gahunda yanjye ariko. Nayigukubita. Umaze kubyimba, tugende. Wajya ureka kunkoza isoni wa mugore. Tugende. Nta kibazo cyanjye. Bajye baguhuma wambwa we, ayo wigize wari uyobora nkanjye se njye ko. Aho wenda gusa.